utera ivi ngo urirukanga uramuseka tubwire byagenze bite ayo makuru ndayafite umutipe yagutera ivi arakubaza ngo do you marry me kibuno mama ngo uragurutse ndacyari umwana byagenze gute ndacyari umwana isi ya ndacyari iki wambiri ko byagenze ndacyari umwana cyewe nyine yahomye akumana buri ndaya zirubaka ako ngindaya gukunze eh ugize amahirwe ikagukunda irubaka kuko uzimpamvu ibi ibizi wa mugabo ufite stress yashwanye n'umugore we sibyo ko ahita nabanganire nabo kongoko ariko ibintu bya surprise na garisawa shatse kuvuga yuko ubyo yakoze atabitekereje kabe se ari kunyumva na ngende kuvuga ngo nyine ndimo ndakumva yego nanga kunyuza hirya no hino ngende kuvuga ngo ntago uravuga ngo ari byo gutekerezwa yego mukabije inama ese mukabije inama yego Yes, nayo sotwanize ko umeze neza ari hose mu cyo gitanukanye urasirazuvire yarazo amajepfo amajyaruguru umwenye ubiceketo. Ikize ko nseke. Yembo gizina ryanje abantu bagaseka. Udakina n'abantu kira nabanyina. Ariko gahunda iracyari ya yindi ya muganga gakondo. Ewe. Tutumaze n'iki tutaganira sha. Kereza raho aramukobwa twakireza inshuti ya muri inshuti pe se ko wunam nizasamacyo ahozo rye se ko arije muri ka aze wandi fata kame fata mikoro neza kamera imwe yakureba kamera ngiye kwisombesha eh tayo mwoje ki kuyisomesha okay kuyi kuyisumbisha ndi byaye byose nukugira mikoro tangiye kuyisumbisha eh meze tese meze neza nari nkumbuye kugana nawe ko niwe mukobwa nabonye ugira urukundo urugwiro umenya kubana n'abantu mu mahoro mana cyaje wa mukobwa mubaye hafi mana arahari ko ese iyo arahameze neza yarakize neza eh n'iki ko muna dere ko nfite umusatsi umeze ukuntu ariko ubu ngubu ngurashe umbwiye ngo niga mu makanga hajya ni mu gatandatu primaire mu wa mbere secondaire cyangwa secondaire kandi cyagiye gaga mu wa mbere kaminuza aya iyi cyagiye nende mu kabiri iyi nende mu kabiri kaminuza kaminuza ubu ngubu ni mu wa mbere secondaire ngende kwiga nsubire inyuma cyaje gucamo cyaje gucamo none semester cyanda kango baze nk'umunyamakuru meze neza cyane umugore n'abantu baraho 4 n'abakobwa utereta ku ruhande nese mu muntu mu kubanya ibimeta eh 3 turashize none ahubwo usigaye ugenda ikibazo nuko yishushanyije n'ubundi kameramana ari kwareba yego eh nubundi yarishushanyije n'ubundi aracyayambaye anyimeta ariko reka nkubwire ikintu hari ijambo muvuze ngo n'abakobwa ndeze ku ruhande imana izabandinde ahubwo uvuga ngo abafana bawe abafana ni bameze neza bakoze subscribe eh batayikora simwekorara bajya banaguhamagara bakakugira inama mu bigabo bitandukanye base biraba ndi kuba abafana banjye ntago nagarutse muri ya mood mwashakaga ariko nanone shimbira studio yitwa Bunduki studio Bunduki studio kampani isigaye imbaraga cyane yego cyane iri ku mutima cyane Bunduki studio harimo abantu benshi yatandukanye bandele ari filimi derita yitwa Sorobo yaba bawe eh yo yambere mu Rwanda none twagira ku bagabo batanga ubutunzi amafaranga abaganga bagakora badafite imirimo mu mfuka baratanga nge nkabo ngani nabo mbacaka abafite ibiki zose barase abakobwa nkamwe mwabuze abagabo abakobwa nkatwe twabuze abagabo amukanga ubyo abakobwa batagiye mu rubohero ibyo nabyo nzi cyo kumaza igisenyi badafite byose areba bari imitungo abibwe agaza imitungo ase n'umuganga ariko uri umuganga yamaye amafaranga ariko yarakuremye nubwo atari menshi kuri maki ngo pe muganga gakondo kuri nimero ziriho muri kino kiganiro zeru kangahe zeru karindwi umunani zeru karindwi gatatu
Neatere. Chris Kirini ziri ho singombwa. None se bimeze ute? Oya zisubiramo azumbe. Aho umwana oya. Arazi barazimenye. Ego. Umeze neza. Meze neza. Ariko ngo hambira hangango agize gukije mu tipe gutera live ngo irirukanga uramusiga. Tumbwire byagenze bite? Ayo makuru ndayafite. Mu tipe gutera live arakubaza ngo do you marry me? Mhm. Kibuno mama gurungura uburagurutse. Ndacyari umwana. Byagenze gute? Ndacyari umwana isi ya. Ndacyari iki? Wambira uko byagenze. Ndacyari umwana cyewe. Ntago nce takura. So ubona ko niyo ushesheje nk'abana. Ntago urakura. Ndacyari umwana pe. Ntago urakura. Yego. Sura nanjye ngeze igihe cyo gushaka wowe. Umwana ubusirimo uri urahetswe mu mugongo wanda ingenda imyaka y'ubukure warayigeheje imyaka 27 ngo ufite uracyari umwana asiye bakunumye ego batriganye munyere bakunumye nyine nako bakora ko ndavuga ejo bundi bagutere ivuri urukanshijwe n'iki ifotiriye ifotiriye tumwe kawa dukurikiza Nagaringo. Dushiramo video. Yeah. Ee ugize amahirwe ikagukunda irubaka kuko uzimpamvu ibizi wa mugabo ufite stress yashwanye n'umugore we sibyo ko ahita ashaka indaya none sasa ugasanga umugabo aje abaye open yamubwiye icyo bapfuye ikitumye aza gushaka indaya yego rero indaya ijya kubaka izineza byose ako izayifata umugabo neza kuburyo atazamuca inyuma Rero nago nimba mukundanye umwaka cyangwa amezi nago ari ngombwa ahita guterera usiko umuntu ni mugari ubutaramumenya neza niyo mwamara n'imyaka 5 cyangwa 10 burya biragoye kumenya umuntu yego rero bisaba igihe ukabigendesha gake yego mukabiganiraho kwanze yego ibintu bya surprise nago ari sawa ushaka ko yahubutse ayo no nago ariko mvuze nabo nganiriye nabo ko ngoko ariko ibintu bya surprise nago ari sawa Shatse kuvuga yuko ubyo yakoze atabitekereje kabe. Se ari kunyumva na ngende kuvuga ngo. Nyine ndimo ndakumva. Yego. Nanga kunyuza hirya no hindi. Ngende kuvuga ngo. Ntago uravuga ngo ari byo gutekerezwa. Yego, mukabije inama ese. Mukabije inama. Yego. Ariko hariho surprise. Eh surprise nje na gukunda. Nago nkunda surprise. Ariko arabona se babekora nka prank, ibintu by'imikino. Hari ibigano njye mbona byinshi ku YouTube byo mu prank arumva. Bakakora ibintu by'imikino n'ibiki n'ibiki. Sibyo? Mhm. Hari ababikora nka hari surprise. Ariko za prank. Hende bikora by'ukuri. Yego. Ese byaba wowe byarabaye? By'ukuri ugakeka ko hari surprise. Oya, je nago byari prank. Sanje mu byari byanya byo bya surprise. Nago mu buzima bwanjye nkunda surprise. Yego. Saka kanya ameza te araho. Ameze neza. Aracyavugana. Turavugana. Aracyakamisha. Aracyakamisha. Zaratetse. Si azaratetse. Ariko imvura iracyagwa. Mumeshi. Sekuseka. Mumeshi. Ni mumeshi. Imvura imwe yagendi. Irangira. Umujyama yifi arorora pe. Eh? Umujyama arorora. Arana kamisha. Usa nari birikiwe.
ababyeyi badukurikiye abarundi abari muri Saudi Arabia muri Oman bari mu Rwanda muri Kenya Uganda abadiaspora mwese mwuba muri abana beza nabana beza ingabo z'u Rwanda zijanze muri Mozambique muri Mozambique ukutavugana na police na police ari mukuru wanyu mu tumwe kazi muri police kamusubuje cyane yego yubahwe akwaje azuze abamama badukurikira banyemera twemerana abamama mwemeranwa twemerana mwemerana cyamwemerana turemerana na abafana banyu ndabemeranye nabo baranyemera nta bindi bigiye kure okay arabasuhuje siyaka mwabamere utamba jano babase baba hehe tubyihorere oya siyambwira barahita bimenya Yihore baba he America libura ninini Eba muri America Muri America ariko mu mujyu nimba ari umurenge nimba arakarere sinzi Sumira muri kusi ni mudugudu Ndabakunda Ndabakunda cyane Ke natwe turabakunda Abo ba mama nashaka kubavuga ari no ari nababa mu Bubiligi no mu Budage no muri Zambia Zambia ngo zigihugu Aba mama ari muri America mu Bubiligi mu Budage Se muri Kongo ko tutavuga cyangwa Burundi Oya Aya. Muri Kongo mfite umufana wanjye uhari. Ndamusuje azaza kunsura kwa gatanu, tariki 25. Ehe. Zuko kwezi. Ni karibu kabisa. Ndagususa ingufu nzakuvuma ariko azaza kunsura. Ari yizi. Akunda impanga? Ari. Baba. Kandi nabyaho hungu b'impanga, mfite hungu bane b'impanga. Kabisa urimo icyororo mwana wanjye. Ha, ndacyano ndo mugabe yonza kuba ndo umusore. Nari kuzoroza. Pamugabo yigeze umugore ana ateme ibiti. Tangiye kubavuga mu isi nasi kandi ibintu byose rabigisobanura. Aba muri Canada na azina navuze. Ariko ari umumama nkunda bya danje. Atona uri umumama ariko ndajijishije kuri umwana mwiza pe ndagukunda n'umutima wanjye wose. Mana ari abafana ari umufana ashobora kugira inama. Ugiye inama isiyaka ibiganiro ukora ujye wicunga isiyaka abantu nibabi isiyaka. I'm going to go to the house.